icyemezo cyerekana ko umukandida yaretse ubundi bwenegihugu. Icyemezo cya muganga gitanzwe n'umuganga wemewe. Ibyo utafite nonaha nta kibazo cyagihe kigenwa n'amategeko. Amafoto abiri magufi y'amabara. Fotokopi y'ikarita ndangamuntu. Icyemezo cy'amavuko. Inyandiko y'umukandida yemeza ko nta bundi bwenegihugu afite cyangwa igaragaza ko yaretse ubundi bwenegihugu yari afite. Nagerageje kuvugana na nabasobanurira. Iyi ni inyandiko yanyu muyandike irasanzwe. Inyandiko y'umukandida yemeza ko nta bundi bwenegihugu
afite cyangwa igaragaza ko yaretse ubundi bwenegihugu yari abafite. Ntabwo bajya babisobanura neza bibije komisiyo. Ibyo bizabitugezaho. Icyemezo kigaragaza ko umuntu yakatiwe cyangwa atakatiwe n'inkiko kitarengeje amezi atandatu. Ikimenyetso kimuranga gishyirwa ku rupapuro rw'itora. Ilisiti y'abantu nibura 600 bashyigikiye kandidatire. Icyemezo cy'uko yagaragaje umutungo we igihe umukandida ari mu bagomba kumenyekanisha. Inyandiko y'ukuri. Icyemezo cyerekana ko umukandida yaretse ubundi bwenegihugu. Icyemezo cya muganga gitanzwe n'umuganga wemewe. Ibyo utafite nonaha nta kibazo cyagiye kigenwa n'amategeko. Icyemezo cy'ubwenegihugu nyarwanda bw'inkomoko. Nakoze nagira ngo menyeshe uwifuza umukandida ku mwanya wa perezida Madamu Shima Diane. Igikorwa gikurikiyeho ubungubu uko mbibona ni ukubara imikono y'ababandi nibura 600 nk'uko amategeko abisaba, ariko ntabwo dukora isesengura ryabyo, hanyuma ibindi bikazafasha muri cya gihe cyo gusuzuma byose.